Mwarushye se? Kuzatugurira imyenda myiza ngo tujye gusenga jye nawe. None ntabwo wumvishije ukuntu bizagenda. Yarakenye Yesu yarabigurishije. Bamuhora akeye niko babaye. Ubu turavuga ngo yarakenye buri munsi. Wowe wamuburanye Nabageza hano njye nacyasubirayo. Sebiterekireki makuru ese sawa. Salama uwishi muhora akeye bimeze bite? None bitamo mani umukuye hese umukuye cyana giki mani uvuye mani ibintu byabaye magirirane mwana. Kuva nabyo ariko njye uranzi subize. Sister wise. Ahubwo wewe. Ntabwo muturanye n'induba se? Oya, ni kuntu usanga haba induba mani. Ntabwo uri uw'induba? Yewe, uri umuntu ko wishimye mani. Ushaka kumbwira rero ko nagukunze ntabwo uzanyemera? Ntabwo se wewe ibintu by'uburu uravuga ngo warankunze utanarabinyereka ibintu bifashe gusa. Abandi bana bavuye kubasura naho wewe uri kuhobagira mu nzira. Nawe Sizina. singuwo se, nawe singuwo. Yabyemeye se mani? Nakubwiraga ishyari singuyu. Cyahaye. Ahubwo jewe mfite ikibazo. Uyu mushiki wawe nyine byarageze arangije antera inda. Eh? Ariko ntabwo bari kubyemera ko ari wowe. Guteye inda reka byora. Hafi mwana uyu mukobwa azanye n'abahungu benshi nanjye ndabona myayo ko ari njyewe. Ibintu ntabwo ari sawa nyamara. Inda ni iyawe dore ubusore bw'ikigiye kubwigiza ubukegera bukiri buto. Uyu mukobwa ni n'ishyari. Ko wanasanga ari iyawe mwana. Wapi ni ishyari. Bari buze mutera inda nimangiza muzebe rero si ukuyihakana aho mwari muri kugenda rero. Ariko Rero urabona itatangiye Ni uyu munsi gusa. Ngaho bari igihe Ni uyu twahuriye nyine bari igihe Ese twahuriye. umunsi ni akazi wakoze ko tubizi ko ese uyu munsi nayo inda yagiye. Barakeye kubona ibintu biravamo mwe nawe kubona yarayimuteye aho wibaza nawe mahoro ake yabonye. Kirekire baza bayimuteye nyine yose itiri kugaragara tugahita twigendere. Sha muhora ake aho twigendera ntabwo twakivanga mu bibazo by'aba Kireki bantu. nawe uranzize. Oya baga wifashe. Nawe ndakubonye uri inshuti mwana ako gato ugenda naho genda nari ibyago sha bizakugwira. Bano bantu rero njye ndi kubona bose ni za marine mbese Gutyo ngo nawe turabikemura gute? Nanjye mureke Nawe uranzi. basigende. Burya abandi babonaga yuko waketse nanjye ndayibonye warakize sheri yakusize aho ngaho. Ubwiza bw'imbwa nta itajya amazi ku buryo bwanjye zihagarara. Mana we, inzara iranyishe n'umugabo nawe namubuze, namubuze kabisa. Imana yagiye yambereze mbahe ndeke kano katogisi karambaza karamara inzara. Aha. Mbega urugo rwo nagiyemo rwo nashatse. Mbega inzara, mbega inzara. Ikipe kujya kano gatoki kandamira umutima. Aha. Urugo rwo nagiyemo si urugo manza runo rugo sinzi haba inzu kuba mu nzu itagiramwo n'ibiryo sinzabishobora njye sinzabyihanganira. Ewe nzongera kwerera ariko se bino ni ibiki nuko ndakundira kinywa amazi. Ntabwo atuma umuntu yagera mu rugo umugore ariko nzamuhitana na benshi nzamuhitana aho gace nyina amaboko igutaha iwanjye ngewe. Amagwa wenga inzoga ngiraryoha we. Ariko nta kibazo umugore, ariko reka rero bakubitwe n'inkuba. None watetse? Watetse? Babaye batyo. Watetse? Batetse, sibyo nahashe, waba uretse. Wewe jaka uri kunza. Reba inzara iranyishe, we wasinze, murebe ibintu by'ukwiyahuza utanariye, bijyane. Oya, buretse, njye ndimo kwinjira njyewe iwanjye. Oya, buretse. Ngwino, uretse gato, ngwino hano ngwereke gato. Inzara. Ngwino hano. Inzara iri kujya we, baranyishe, gakubitwe n'inkuba, gakubitwe n'inkuba. Tuga ntabwo. Mbigwe nyine, kigabo kizasinda kiza kiri gusinda utoreba. Agaciro kababaye. Nyirabukara rihera, Nyirabukara bayohani, ihute dore ko ndi kugenda, mfite urugendo, nari bibasi mame ngarabe mu maso kandi ngenda bizaba igikara, ibyawe byose biba igikara, si bagutoraguye ukuntu wapfuye, yewe uzaba igikara, we n'ibyawe byose biba igikara. Sha, ujye umenya Inzobe ubwenge. Barayigura igikara, ntabwo bakigura ngo aya mafaranga bajya kuzana igikara. Ukuntu wataye Ariko inzobe ubwenge. umuhaye amafaranga aka Wewe wataye kanya, bro, ubwenge. aka kanya tuvugana leta yikuzanira. Bagutoraguye. Twese ko turi inzobe, wowe bagutoraguye, dore uri ingasa. Ni amazi. Uri ingasa. Wowe uri nyoko, ubuhungu bw'inzobe barabuvuze. Bagukuye. Ubuhungu bw'inzobe Bagukuye. barabuvuze. Ntiwakumenya ngo bagu reka nikarabiro niga none ubundi mbona ufite ubwenge. Kagenda mu ruzi. Ubundi se Usa na so gahambira. Namaze, ubuhungu bw'inzobe barabuvuze, nakubwiye ngo Wamva mu ubuhungu maso bw'inzobe barabuvuze. urukundo riseseme. Namaze. Karijimye gusa kameze Aka kantu se nijoro. ni akahe? Ngaho genda uva imbere. Umuryango wacu tutagira ibintu bisa. Ndagutaye wagakara. Namaze, urakoze. Mazina avukiye si papa rero ngo mbimubwire, sikirajya nagitoraguye he. Baramubwira ngo ni igikara. Ko? Wiriwe neza mwana wawe, shaka uri kwitunganya, noneho byagenze gute mwana? Iyo wabyaye umusaza wanjye barambwira ngo ni igikara, barabona. Cya gihungu se kuriya mwana yabaye akitwa atangiye kujya gusesereza ngo uri igikara neza, akubwira ko uri igikara kibi. Ntabwo mukobwa yafata. Mwana wa, mwihorere, nshaka kugura amavuta, mwihorere, nzakora uburyo bizagenda, uretse ndaza kukwereka. Igire mu nzu, igire mu nzu, uretse ndaza kukwereka. Wowe zenda guhamagara ntufate na telefone, nk'ubu kumva ibintu ari sawa. Telefone yanjye barayibye. Mana, Yesu, Mana, chérie, usigaye urakibika Imana. Uri gukora akazi kose. Wabaye umuzungu, Mana, Si byiza. wabaye mwiza, mbese wagira ngo imyaka 2 ishize tutabonana, Mana. Wanasanga nayo yaba ari n'iminsi 3. Utembere turateye ku Mana, wagira ngo wakuye mu gikoma cya voka haruguru gatoya. Nta kibazo, tugenda, ariko shobora. Twakanye tugende turebe niba twotaha akaremerewe bataza kugira. Ntari. Ari umusinzi. Wa mugore we, ibyo bintu narabikwiye. Umusinzi, uri umusinzi. Nawe nibyo pe. Hari igihe hano muri runo rugo. Akaduko ukurikiranye k'inzoga ese kuko uzagera. Kirira inzoga, kirira inzoga, kirira inzoga. Mureba agacuma. Mu munsi kirira inzoga aha ngaha. Mudefande. Icyo babwira ni uko tugomba kujya mwumvikana, uyu ni umwana wanjye, nawe uri umwana wanjye, uyu ni umugore. Ni ugukunda nawe uyu mwana wanjye we, weho amavuta. Nyine wabaho. Nzero kuta. Uraho neza. Komera mbese. Uraho neza. Komera cyane. Ni amahoro. Ni amahoro. Mwiremere. Muruguyemo muruguyemo muruguye. Muraho. Amase. Uramwashaka nama mbese. Ni wowe. Umaze gukura. Si wowe kwa Nzitunga. Umaze gukura. Mwiyeranze mwiyeranze mushaka ibyo murajya mwicara. Ngo ni nta kibazo. Namaze gukura. Tumeze neza turi aho. Niriwe mu nsina zanjye nagiye gukorera insina epfo ngiyo gucya mu gishanga. Ubundi muyomba ari aho. Nawe mwiza arakajya. Abaye igitonore ntiwareba. Ameze neza si muyomba. Ariko muyomba wawe ntago agikora muri rwa ruganda rw'iriya muri za ntuza za Mukarange. Yari ibyo akaboro baramwirukana. Nabonaga ariko n'ubundi nabonaga atari shyashya. Twarakoranaga. Ubundi bamwirukanganye igishati bora ejo. Aramuta. Baherutse guhura bamwirukanganye n'urugo. Ibisambo. Ariko icara hano wenda weho ugenda hagarara ntaribi. Yewe hagarara nta kibazo. Nese ko muruguyemo. Muruguyemo we. Muruguyemo n'inzoga yashize. Oya. Abashyitsi ngo baha inzoga. Yarayahoranaga n'agacupa. Agatuma kanjye ntawe kajya kava ku munwa. Reka reka reka. Bahoraga ku musego ahubwo. Turi kubibona turi kubibona. Intare zatwica hejuru yo gusinda. Ufite umugari. Umugabo ni ukunywa, umugabo ni ukunywa. Niko kazi. Mwari muje rero gusura bagenzi banyu. Twari tugeze hano reka turakwatira. Kano hasi. Oya, wa mugani. Oya igiza y'inanga. Nta kibazo. Mwari mukomeye ariko. Ni iby'iki gihe ni ukwirirwa turi guhiga ariko bikanga ariko tugakomeza nyine ubwo nuko. Ibigori birenze. Ibigori byo bireze byo mu minsi iri imbere ni ukuba Atunzwe turi n'ubugari n'intoki ndabona kubibona ni byiza. Mu gitondo ubugari nimugoroba ubugari. Rero umunsi ukeye. Ahubwo muzajya ubugari amara azanyerera hari n'ababubuze amara azanyerera. Barongera bacishiriza mu batekere. Reka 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 reka. Oya. Abana bawe uno muntu tuzamukubita. Ntabwo tuzamusohora. Jyewe mukamubya mu bwoko bwanjye jyewe. Tuzamusohora. Cyangwa tuzakwica nanjye reka Uru rugo ari ibibazo gusara. Tuzagusohora. Uru rugo ko Mwana wanjye. ibibazo gusa. Mwana wanjye ntuzamfatanye na nyoko na musaza wawe. Ntuzamfatanye na nyoko na musaza wawe. Mwana wanjye. Ngwino nkubwire. Oya mureke mureke gatoya. Bazakwica inzoga. Karijyanire na biya waduka. Ariko urabutema. Nanjye reka imbe mbasize muganire n'uyu mugenzi wanyu. Ntaribi. Kirekire bimeze neza. Bimeze neza mwana. Ni ubuzima. Nanjye wanatemberanye na chérie wanjye manda ndafatire kase tuze tugusura. Oya. Kubera iki? Nagute mwana kubona chérie wawe ameze neza kandi muna. Gusura tumeze neza no ku nzu tumeze neza ariko yego. Ndaye. Ariko mwana natwe Imana izatwibuka. Amaboko atanganya ndaramuka. Kuko ababyeyi burya badahora. Byari gusa nk'ababyeyi bamwe ari abakire ariko abana babo barutwa n'abana b'abakene kabisa. Shira agatoki. Ubundi mbe kirekire noneho nani wa mwana nakubwiraga man kuri telefone. Wari ufite imyenda myiza. Sibonaga ameze neza. None aho utakomeza kugira yambara urayigurishije. Ariko ntari Wambaye injabari. Ubuzima ari dada ariko nanjye nzamuzana iwanyu iwanjye. Abakobwa barahari. Mwana n'ibishaka. Wagutewe na nyoko wagutaye hano mwiriwe. Mbere cyane yose umaze wadusuhutse umaze akakureba ku ruhande. Mukomere. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Mukomere mukomere. Mukomere mukuru. Ibi byakatsi muri kubijyana hera. Yewe nakundaga. Ah, bite sha. Komera, mukomere, mukomere. Uyu niwe mwana bitaga Buhinja. Nguwo dore yabaye yari ari gukora nuko ari kwigira umutuzo. Mukomere, mukomere. Amakuru yanyu se? Neza, twaturanga. Ayiwe sha, muhaguruke, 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 muhaguruke sha, muruguyemo. Uyu oya sha, ntukajye uhaguruka. Uwo mwana dore niko yabaye, niko yabaye, niko yabaye. Yewe, ubwo nari ngize ngo ni bya bisambo biza kunywera inzoga. Yewe, twebwe ko nura kwa Matayo. Nari mvuye gutema. Aba nagize do amatangiye guhisha akagacuma ke muri cyane. Buriya nari ngahishe ngewe, niko mbayeho. Wanza tugabanya ibintu by'umururu numva nawe. Nanjye nari mvuye gutangura. N'umubashyitsi. Nari mvuye gutangura. Dore iyo mvuze murabona ati ntabwo. Dore nawe umugabo umeze nk'igihaza arahageze. Atari nk'isekuru. Nawe umugabo uri nk'igihaza rwose. Wakinyogotemura. Uraho neza. Aba bana sinabaherezaga inzoga. Abase. Kinyogo. Aba ba nyina baba. Kinyogo. Yo, uraho. Kinyogo, amakuru? Ndaho, nta kibazo rwose, ndakomeza. Inzoga yavuye yare. Mwene tuze, mwene tuze. Zakayo, Zakayo. Kinyogo, uraho? Ndakomeye pe. Ese aka kanya umaze kugira abana bangana gutya? Aba no. Mukomere cyane. Murakomeye se? Mutambobe. Urabi oh. Enda disha. Oh. Arakomeye. Mukomere cyane. Buno ndi kubona sana na nyina. Kinyogo te, singahobera umugore wawe ngo ubabare. Sibyo? Uraho neza, Zaka. Muraho. Urakomeye. Be Kinyogote, Kinyogote. Warabyibushye, wazigize bya nyashi. Muraho. Narinje rero. Waruje niko. Arahururaga nubwo twarakoranye, arahururaga. Icara. Uraho. Mukomere. Reka. Uraho. Sha, haguruka. Icara. Haguruka we. Abana ntabwo mujya mwumva ariya vuba ariyo nyuma aho. Cyane. Uraho. Yego. Gera komere. Komera shambe kirekire we. Komera yewe mugabo, usana n'umunsi. Nawe wijimye wagira ngo ni kwijima pe. Kanicare. Turi kubona amenyo gusa.